Yampaye, uramenye ako kantu ni kabiri. Oh my God, bro. Ase wowe uririrwa wicaye hano nk'igiheri? Ngo aho wicaye ni iwanyu. Aho utari igiheri se, wicaye hano inzara itatwishe? Itatwica se nkaho nk'inshuti yanjye umariye? Ntacyo nakumarira nyine. Niyo mpamvu na mama wawe ntacyo wamumariye nyine. Ubwo wowe warakimumariye nyine, ukaba wicaye n'inzara itatwishe. Umupangu muzima nyine umuntu yakuramo amafaranga. Ndumva uzanye igitekerezo kizima, utakabaye wicaye mu muhanda nta kintu uri gukora. Yego nyine, niyo mpamvu nanjye bayita Valentin bagomba gushorera. Utawishwe n'inzara kuko nta biryo biba. Ntabwo ari keza ngo Valentin yishwe n'inzara. Ubwo wariye ukaba wicaye mu muhanda. Nariye nyine, niyo nyine tuba tugomba kwicara hano. Twicara n'ubushomeri buri hanze aha ngaha. Ubushomeri bwo bwabaye nk'ibitaka, dore ko ibitaka ari byo byinshi kuri iyi si. None tubigenza gute, dore ko ubushomeri buri hanze? Twumvise utangiye igitekerezo cy'uko twashaka akantu dukora. Ese ubundi hano haciye ibyana byo mu mabosi tukabikangamiza bitumye ngo hari ikibazo? Icyo gitekerezo ni nyamibwa. Kutenya ari inyamibwa nyine, kandi narinzanye igitekerezo kizima. Reka tugume hano, uza wese, yaba ari uwo make, yaba ari uwo makene, dore dufite inzara. Inzara reka yanagukubitisha cyangwa ikakwicisha se. Tuze tumusabe, tumwake ibyo agiye guhaha cyangwa amafaranga agiye ajyanye guhaha. Aho ari umupolisi. Gerega jya uvuga ikintu uzi n'ingaruka Turi zacyo. abasivili. Aho uri umusivile agenda. Umusivili inzara yishe akicara ku muhanda n'indi? Njyewe nyine inzara yishe. Oh my God. Nkwereke. Ok, reka dupange gutya turebe impanuro. Icyo kintu nicyo. Ushaka umwana wenda twakuramo nk'amafaranga. Abana b'ababosi turabazi. Bashaka do. Murambaza iki mwa bashomeri? Umushomeri ndashaka do. Mwawe wicaye aho. Attention utaza kunyurira petit. Petit ni petit Mützig sha. Ese wagiye ku mwana wivugisha umwana muzima nk'uyu rata umwana bite? Ni byiza. Umwana hari amafaranga ufite ngo uyaduhe se? Wamaye se? Ubona ko umwana tubereye bambaza. Umuntu aragikubita. Urankubita se warambyaye? Ngaho da, si umwana twimye amafaranga. Zana nyoko wanyu hano. Mbere yuko muzana se wamumaye? Kandi agicisha mu rushyi. Nimba warambyaye. Reka imwezi akabazo kamwe. Ufite amafaranga ntayifite? Mfite yanjye, simfite ayawe. Umuntu aragicishamo inkonji. Kuko hajemo inkonji, mfitemo make gusa. Yazane nyine. Si wumva umwana muzima. We nta nubwo banagukubita inkonji yazane. Ariko sinzi yuko muri buyemere. Hari amafaranga ajyamo make se? Akira. Yampaye, uramenye ako kantu ni kabiri. Bitika iwanyu mukenye. Twe tuba muzima. Bya veni. Irakubwiye ko hano turi Tuzana gukora. amafaranga mazima. Batazanakuniga. Turumvikana. Zana amafaranga mazima vuba vuba. Sorry, mfitemo n'100 gusa. Akira. Umwana akenye iwabo se. Ufashe veni da. Eti. Ngaho igende narira. Ufata iyo veni urumva? Zirangegera sha. Ingegera na se niguha 100. 100 bwa Yesu iraje umuntu arimo arishimye. Nta na supadipe irimo. Ni icya mbere. Iveni irimo iki? Ibitunguru n'urusenda. Kandi nabyo byarahinze bisigaye bigura cyane. Veni irimo iki? Ahubwo ubutindi buracyatugendaho. Ubutindi bwawe wenyine ahubwo nawe yakiranya kwiheba. Yazane. Njye ubutindi bungumeho. Dore nabagize 150, ni 140, 120, 120 kubera kutigaragara cyane amafaranga. Urumva? Reka dutegereze aha ngaha harashaka abandi bantu Uzapfa uri bazima. umutindi. Uzapfa iki? Nimba ndi umutindi. Nzapfa ndi umugiraneza kuko nemeye Mugira neza wahise ko nawe tuzapfa kimwe. Nemeye kwemera veni, ufata 100 ari uko nkubabariye. Urambabariye da, uravuze ngo Valentin reka nywa agacyayi ka mu gitondo. We ngo se veni uramarisha, veni uramarisha iki umuntu mukuru? Muganirize. Sindi umuntu mukuru, abona ko natanga nawe, dore ubwanwa bumaje kuba ikiroso. Bwabaye ikiroso nyine kabureba nsigamo. Njye rero Yambaye amavoka yo munsi y'igiti cy'iwacu nsigamo. Amagambo yarusa umunwa kubera uhawe Yewe ubwo ibyishimo bimeze neza kabisa. 100 nubizi se 100 uheruka kuri kurasi muri cya cyumweru wamukura iryo jana se wa mugabo watabaye bari kumukubita. Ngambwira muri kiriya cyumweru cyo cyashize. Wowe warifashe ngaceceka. Njye ndarifashe nyine. Nanjye ariko nayemeruka kurikoraho muri kwa kwezi. Muri kwa kwezi. Nanjye ubu ngubu muri iki cyumweru ndaryoshye kabisa ku 100. Ku mafaranga 100 Cyane rwose. uraguramo iki? Ndaguramo akayi n'akayi k'ijana. Icyayi cy'ijana kibahe? Usigaye gucuruza kantine, ntabyo nzi, batanga ibyayi by'ijana. Barakimada ubu ngubu, mfite ibyishimo. Barakigwa, si ukukigwa gusa, baranakiguhata, kuko iryo jana rigura ibintu bikomeye cyane. Yes, irindazi, bombo, umuneke, ndishimye cyane. Mu mazi. Irahira yica abantu ariko. Iraha wahawe ijana yawe. Ijana ariko ni ryo kabisa, umva bro. Bimeze bite abasa? Twebwe nande dusa. None se ubwo muri aho muri impanga? Petit manga ninde? Petit ni petit y'Mutzig, kandi uwo mutwe wawe nawufungura. Abandi wafungura sha. Wawe kubyo bafungira umwana ugize ngo sararebye yitora. Oya, genza make, uyu mwana arebye asanga umutwe wawe urafunze wa petit Mutzig, wumva? Ubwo muri make ushaka ko bazaha tournevis? Yewe, bawufungura tournevis niyo ifungura filime. Wayi. Urufunguzo ruzima gata, sibyo? Wose uruhe n'umutwe ungana uko? None ukwigiye ntabwo ngana. Ceceka sha, umwana ntabwo yibeshye, ufite umutwe munini. Urabona ukuntu neje umuvandimwe. Ahubwo se mwamitwe mwe, mwambwiye icyo mwari mumuhagarikirije hano? Jya, dufite umutwe munini. Nawe ufite umutwe munini. Ah, petit, ntabwo ubona ukuntu duteranyije. Uyu ni umuvandimwe, uyu ni umuntu muzima. Apfa ugenda, mwese muri imbwa. Satani. Si bakwisimbwa se? Y'imotsi. Mu mazi.